Reka dirisha. Narinje kureba nzara. Ma inkikibaye kigoryi noneho wala. Ni namahoro. Ndago yakubwiye se? Kirambiye sa rero umugabo wanje ayagiye ku muhanda gatunaga ari hano. Ngo niki? Abikubwiye nabikubwiye. Ako se gabanya amagambo ndutangira wo kunyurira unjogo unjogo umbwira ibyo bindi wisha. Nabikore. Ibyo sindi kuvuga. Nawuri. Asira baraseze nibyango yagereza yo birafunga bitabande urabona tari satani imwe mbi bona kabona nakanwa nakazuru nakana no bya cyangwa sasa zo no kugira kuronga ariko mfite ibibazo ariko ibibazo mfite byinshi bizafasha kubaka Safana gusasa. Okay. Birumvikana uko byagenda kose sasa. Haba hariho sasa ususuruke sasa wizirwe sasa usome. None se. Karami. Arya ubu turi muri 2024. Yego. None se wowe. Ibi byadutse. Atarabicara ibyo wisize kumaguru kugeza mu maso se Uravuga bya mukorogo? Eh eh ari amabara. Na mukorogo yankorera ku mubiri. Nabikore. Ibyo sindi kuvuga. Nawuri. Amase kwanda tanu. Bitukura ziranyanyura bona ko zidasa n'ibyo bintu byawe. Birakunda. Nta kibazo mwana. Nimfamana nyangasana sanjanya mwishuru. Yabara. Yabara. Mana nyangasana nabana magara kuwa wari mako yaura. Ari mara manu kama chavaji. Kabire. Yago. Uya. Dusa nabarebana. Kabire. Yago. Mana nyangasana nabana ikigeragezo ndimo. Nini nko kwashishwa isoka. Zo? No kugira kuronga ariko mfite ibibazo. Ariko ibibazo mfite byinshi bizafasha kubaka. Amasegonda 5 yo kugondera umugabo wanjye asobanuye iki? Usanzwe uziranye n'umugabo wanjye? Sasa niwe ndi kubaza usanzwe uziranye nawe? None se ko yaraye kunsobanura iby'amafi? Iyo tubabwira. Nabikore. Ibyo sindi kuvuga. Nawuri. Marebo. Zinyama nizi. Nda wese gira inyama. None se waretse kumbaza ibyo. Ibyo sindi kuvuga. Nawuri. Yo tubabwira. Ikade bumbashi. Machine gun doja. None se waretse kumbaza ibyo. Nizazi ndi waguze nimugoroba. Nako ndimba wagira kumbaza ubusa. Wagira kumbaza ubusa. Ubu rero kujya kwitegura ngo ujye kwiga utangire kumbaza ibidahuye. Zigushirira. Aho si ibyo birakurandiye mbigirayo. Ibi ni ibyo bireba. Genda ujye kwambara ujye kwiga. Njye kwambara. Njye kwambara ujye kwiga nyine.
ariko bazu tazaho amasaha asira baraseze miryango ya gereza yo birafunguka ni